musije cyenda amugambe ho cyakusemeza cyakusemeze kandi cyakitakusemize no kwa His Excellency wera kaguta Museveni tubahabarwa rehembo gwenjura mukuru w'ihanga rya Uganda izobe ryanyu mwazi wabe naje kuze myaka 25 mushwere mu district ya Ntungamo we hamwe na Janet Kataha Museveni mama first lady etumukozere ne cyintu cy'amano kureba ngo kumpisa ra muryango gwe tudara aba bodyguard banyu tubambinga bakangara inyuma katanda kakungu ngwa nkempungu nkashimbura buri ejo ne cyintu cyo kubaze cyintu kwenda kubasimira rero cyintu cyintu cyakabiri no kugira ngo tugira dining twaza kwata food munjiri twa kwata amwe food twagenda twasitama hamwe dereza nyameze mukaru ubwabya bwesabwe ubwiseroho ne butakuru na buri kimwe twende twa batire unyikirize twaryamwe kandi watandika wambegeranya no kutsimira gonka amizi garabere tigebwa kandi tere kurya ibyo batakore babe batire za monete seven yatandika ya bitere no kakanda kita ko mutsa ko murtaro kagaruka kimuka happy anniversary congratulations to seven mochire kandi kutubiye twita twaikano manda nakugira ndi nyowe ni nyenda kuregera mwa kwambire ni nta moto ka kugarikire mwa mvuga mwande ta mwa mpya yi na numuka wagaruka wa kwa 10.5 wangurura busito bushatu bwe nyama bwe ni nyenda kusima munonga bwa mucombo na nabwo kumbegera na nabwo kujya ngo no kijuke bitwabire twara cyo mutsa ko kutera no gwe bitakuri hamwe na munete Backcraft is buzz red your camera cover.